Iya kabiri nta, iya gatatu ntabwo nagerayo. Imirimo, akazi ka karya rugo nako ndabona rwose karimo kagenda kananira. Kabanze banze nkubite twakaho gatoya ubundi hano rwose. Manyanga! Manyanga! Karame mabuja. Si ubu nkawe akazi kakuzanye hano ni ako kurya gusa? Ni oya mabuja, nabyutse nkora siporo rwose, nta kibazo rwose. Ubu nta kindi kintu washobora usibye kubyuka urya gusa? Mu by'imirimo se mabuja? Ewana njyewe umva, njye nshobora gusasa uburiri, ewana umuzungu agahita avuga ati uburiri nibwo ndi buryameho. Noneho ikindi cyongeyeho cyo, ewana ubu ngubu mfite gukaranga ibishyimbo nkabikaranga neza, ugahita wumva harimo inkoko neza ivuga ngo kukuruku. Noneho ikindi cyongeyeho, nize gukora massage, ibimama bya bindi bibyibushye bimwe by'abaminisitiri bikajya biza nkahita mbakorera massage, ku buryo nkora ku mitsi yose igahita ikagahita isubirayo, nta kindi kintu kibayeho ngaho. Urabizi koko? Njyewe mabuja, njyewe mfite impamyabushobozi nyinshi cyane, nanjye rwose ubwanjye nsigaye narabuze n'ukuntu nzitwara bitewe n'ukuntu zabaye nyinshi. Ngo ukore ibyo ukora vuba vuba ujye kubona massage. Ese mabuja nawe urayishaka se? Ndavuze ngo gira vuba vuba ibyo ukora uze ujye kunkorera massage, hari ibindi nkubwiye. Yewe mabuja, massage, nta kibazo mabuja. Najya mabuja ngo kirashaka massage. Wowe Manyanga, wowe hano. Ibintu numva kuvugana n'umugore wanjye ni ibi. Rwose ntabyo. Ntabyo, ibintu bya massage n'ibiki byose ngo uzajya umukora ntabwo nabyumvaga. None se nari ndi mu nzozi? Nyine bose, nyine ni uko yari arimo ambaza ngo iyo ngiye guhaha ngo mpura n'ibihe byapa, nkubwira ngo mpura ngo n'ibyapa bya massage byo kuri Medi Moteri, nkubwira ngo hari icyapa nabonye ngo ushobora kuryayo ibishyimbo ngo kikanga harimo inkoko, nta kindi namubwiraga. None se ibintu bya mukanya z'umukorera massage ni ibiki? Narotaga. Bose ushobora kuba ubirose. Njyewe ndota se cyangwa wowe? Oya, njyewe rwose. Wowe ariko niwe wari uri kubirota. Rero ibintu byo kuza wibwishwa umugore wanjye mu gitondo ngo ibintu bya massage, nutareba nabi uraza gutaha iwanjye. Byari inzozi zanjye. Rero ntibizongere, ejo natazaza tugaserera umugore wanjye umubwira ibintu bya massage, kandi ntuzabikinishe ubikora. Aka kabosi kamera kuri aka kambwira ngo manyangangenge ngo umugore ngo massage, uzahita kubita akategeta tsendera umugore wako. Inzahurabuzima Company Limited, ikimenya bose mu kuvura no gusigasira amagara, kwifashisha ibimera by'umwimerere mu buvuzi bwacu. Kuri ubu Super Stamina, wa muti kabuhariwe wirahirwa mu kuvura abagabo batakibasha kwisayidira ndetse n'abikinishije, twawushyize kuri poromosiyo. Abadamu nabo twabashyize igorora, hehe n'ibibazo by'ama-infection, impumuro mbi, kubura ubushake, yewe n'iby'amavangingo, dore ko ibyo byo byakemutse kera ku batumenye ku ikubitiro. Umwihariko wa Super Stamina nimba turamugabo ukagarura akanyamuneza mu muryango. Uwayimenye ntayishidikanyaho cyangwa ngo ayigereranye, kuko irihariye mu kongera imbaduko, naho ibyo kwikinisha n'ingaruka zabyo bisigara ari umugani ku wayimenye. Hehe no kugenda uhungetwa, ubabara umugongo, uzunga isereri cyangwa se ubabara umutwe. Tugane tugufashe, kuko amagara araseseka ntayorwa. Nimero yacu 0790459632.